ushobora kubaho wenyine ku bw'amahitamo yawe cyangwa se ukabaho wenyine ku bw'amahitamo y'abandi nyine waratereranye. Iyo uri wenyine ku bw'amahitamo y'abandi ubumeze nk'umuntu nyine watereranywe, nicyo kibazo. Ariko iyo uri kubaho wenyine ku bw'amahitamo yawe uba warasobanukiwe icyo kwibohora ari cyo. Niyo mpamvu ku muntu wiyumva wenyine kubwo gutereranwa aba akwiye kumenya amahirwe yihishe mu kubaho wenyine. Nigeze kubabwira ijambo ryahindura ubuzima, ari uwitwa Buddha baramubajije ngo ese ni iki cyiza hagati yo kugendana n'abandi no kugenda wenyine. Uzi ukuntu yabashubije, yarabwiye ngo byaba byiza kugenda wenyine kuruta kugendana n'injiji cyangwa se kuruta kugendana n'abantu babi. Hari ihame rivuga ko iyo ushaka gukora urugendo rugufi kandi rwihuse ugenda wenyine, waba ushaka gukora urugendo rurerure ukajyana n'abandi. Gusa ikintu gifite agaciro muri byose ni ukumenya ngo ninde mugendana. Duhora dushishikarizwa gukorera hamwe, ariko ntabwo ariko buri gihe gukorera hamwe ari byiza, ahubwo biterwa n'abo muri gukorana buri. Hari igihe gukorana n'abandi byangiza kurusha uko byubaka, ahanini bitewe ariko n'abari bo. Niyo mpamvu rimwe na rimwe kugenda wenyine bishobora kuba byiza kurusha kujyana n'abantu babi, kujyana n'abaswa n'abantu batari abanyabo. Hari n'irindi hame rivuga ko waje wenyine kandi uzagenda wenyine. Impamvu waje wenyine ni uko buri kimwe cyose wibwira ko ufite uko iminsi ishira kigenda kigusiga gahoro gahoro kugeza igihe kizagusiga burundu cyangwa se nawe ukagisiga. Hera ku mubiri wawe, umubiri wawe witaho bishoboka byose, ukawugurira imyenda y'ibiciro, ukawogosha neza, ukawusiga, ukawutaka. Ariko iyo urupfu ruje umubiri uragutamaza ugasigara, ntabwo ujyana nawe. Imitungo yawe, amazu, ibibanza, ubucuruzi, amabusiness, imodoka, amafaranga, ibyo byose ni ibintu witaho igihe kinini. Umara igice kinini cy'ubuzima bwawe ari ibintu uri gukusanya, urundarunda imitungo. Ariko ku iherezo ry'ubuzima bwawe iyo urupfu rukugezeho bya bindi wakusanyije byose birasigara, ukagenda wenyine nta na kimwe ujyana. Inshuti zawe, umuryango wawe, umufasha wawe, abana bawe, ababyeyi bawe, abavandimwe bawe n'abandi bantu bawe bahafi, abo ni abantu twizereramo cyane, baduhora iruhande ndetse akenshi dukora ari bo dukorera. Ariko iyo urupfu rukugezeho baragusiga ukagenda wenyine, icyo bakora gusa ni ugutegura neza ikiriyo cyawe, bakitanga bishoboka, bakanarira bya nyabyo, ariko bamara kugushyingura ubuzima bugakomeza nk'aho nta cyabaye. Buri kimwe cyose rero wageraho mu isi burya uba uri mu nyungu, cyane ko nta kintu wazanye, ariko nta n'icyo uzasubira nayo. Niyo mpamvu ari byiza rero ko wiga kubaho wenyine no kugenda wenyine. Ni byiza kubaho udafite abantu n'ibintu ukunda, kubera ko umunsi umwe ushobora kuzabibura. Niba utabaho mutari kumwe, uri kumwe n'umuntu utari uwa nyawe, kubera ko umuntu wa nyawe ni ukubakamo ubushobozi bushobora gutuma ukomeza kubaho n'igihe adahari. Ubu niyo umuntu wa nyawe. Niba udashobora kubaho udatunze ibi n'ibi, ibyo bintu ntabwo uba ubitunze, ahubwo nibyo biba bigutunze, kubera ko byo birakomeza bikabaho mu gihe udahari. Ariko wowe ntabwo wabaho bidahari. Imitungo udashobora kubaho udafite, kwa kundi uhomba ukiyahura, iyo mitungo ntabwo ari wowe uyitunze, ahubwo niyo ibigutunze, kubera ko iyo mitungo yakomeza kubaho wowe udahari. Ariko iyo idahari wowe ntiwakomeza kubaho. Iga gutunga imitungo rero kugira ngo yo igutunge. Niyo mpamvu ugomba no kwiga kubaho wenyine, rero ukiga no kwishima wenyine. Buri gihe ntabwo ari ikibazo ku bijyanye no kubaho wenyine, ahubwo bishobora kuba ikibazo kubana n'abantu batari abanyabo. Niyo mpamvu ari byiza no kwiga kubaho wenyine, ukiga kubaho wishimye wenyine, kubera ko ibitugaragiye byose isaha iyo ari yose bishobora kudusiga cyangwa natwe tukabisiga. Buri wese aruzuye ku giti cye. Niyo mpamvu no kubaho wenyine birashoboka kandi bikagira n'umumaro nk'uko tubikesha inyandiko zitandukanye. Hari nk'inyandiko twigeze kubona ya Bax, niyo nyandiko ubundi twarebeye hamwe akamaro ko kubaho wenyine cyangwa se kugenda wenyine. Iyo uhisemo kubaho wenyine, ikiba cyose gihera kuri wowe. Niba habaye icyiza uracyishimira nkawe nyirizina, niba habaye ikibi kikakubabaza nkawe nyirizina, niba hari amakosa ukoze urayishinja nkawe nyirizina, inzitwazo zose zivaho kubera kuzi neza ko ibiba byose ubigiramo uruhare mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Iyo ubaho wenyine rero icyo ukoze cyose kiba ari wowe, iyo ari ikibi kiba ari wowe, niba ari cyiza kiba ari wowe. Ibi ngibi bituma ubaho ubuzima bwuzuye butagira inzitwazo. Iyo utsinzwe aba ari wowe utsinzwe, niyo utsinze bikaba uko nguko. Iyo ubaho wenyine uribohora, uba ufite ubwisanzure busesuye rwose.
iyo ubaho wenyine nta kintu na kimwe gishobora kugira umucakara. Nta kintu na kimwe gishobora kugira umucakara iyo ubaho wenyine. Kubera ko buri kimwe cyose kibari wowe. Iyo ubaho wenyine umenya igihe cyo gufata ukamenya n'igihe cyo kurekura. Kubera ko ntabwo buri imbata y'ikintu icyo ari cyo cyose. Igihe cyo kurekura kigeze urarekura n'igihe cyo gufata cyagera ugafata. Kimwe mu bimenyetso bizakubwira ko uri umunyembaraga nuko uzabona ashobora kubaho wenyine. Kandi ukabasha kwishima baba bahari cyangwa badahari, byaba bihari cyangwa bidahari. Ntabwo ukeneye ikintu na kimwe ngo kikuzuze kubera ko uba wuzuye we ku giti cyawe. Niyo mpamvu muri ubu buzima hari igihe uba ukeneye kugenda wenyine. Umenye icyo ushoboye iyo uri wenyine. Usobanukirwa imbaraga zawe neza iyo uri wenyine. Usobanukirwa inshuti zawe za nyazo iyo uri wenyine. Niba ushaka kureba inshuti mbi ziri mu buzima bwawe, uzihugireho izo nshuti mbi zizaguhunga. Wiga byinshi wenyine kurusha uko byigira kuba kugaragiye. Iyo utari wenyine uravuga cyane kurusha uko wumva, ariko iyo uri wenyine urumva cyane ukanitekerezaho cyane kurusha uko uvuga. Ibi nabyo twabonye ko bifasha muri za nyandiko za Bax twarabibonye. Umenya uwo uriwe neza iyo uri wenyine. Urisobanukirwa cyane iyo uri wenyine. Kubaho wenyine rero ntabwo bisobanuye kuba wanze abandi, ahubwo bisobanuye guha agaciro kisumbuye ubuzima bwawe. Ku ruhande rumwe ntabwo byoroha kubaho wenyine, kandi ntabwo byoroha kugenda wenyine. Ariko niba hari ibintu bigukuza vuba vuba, gukura imburagi ni ukugenda wenyine cyangwa se kubaho wenyine. Iyo ushaka gukura imburagi ubaho wenyine. Uzareba umwana w'imfubyi w'ipapa k'imama aba yarakuze imburagi, uramureba afite imyaka 15 ukagira ngo ni umugabo w'imyaka 40. Ibikorwa akora rimwe na rimwe bikaruta n'iby'abagabo cyangwa se abagore b'imyaka 40 cyangwa 50. Aba yarakuze imburagi. No muri ubu buzima rero rimwe na rimwe ukenera kubaho wenyine kugira ngo ukure. Rumwe mu rugendo rukomeye ushobora gukora ni urugendo ukora wenyine, ariko none ni rwo rugendo rukugira umunyembaraga. Ni rwo rugendo rwubaka imyitwarire mu buryo bukomeye. Niba hari intambara igira ibijyanye n'ibizazane mu kuyirwana, ni intambara urwana wenyine. Ariko niba hari intambara ikubaka mu buryo bukomeye, ni intambara urwana wenyine. Niba uhisemo kubaho wenyine rero ugahitamo kugenda wenyine, ikintu usabwa cyonyine ni kimwe, ni ukuba umunyakuri ku bijyanye n'ubuzima bwawe, ukaba umunyembaraga kandi ugakomeza ukagenda ntuzigere uhagarara. Urugendo rukomeye ni rwo rukugeza ahantu heza burya. Imisozi ihanamye niyo ituma ureba imirambi myiza. Hari igihe umara igihe wisunga abantu, buri gihe ukumva wuzuye ari uko uri kumwe n'abantu, ariko wareba intambwe utera ugasanga ntayo. Icyo ni ikimenyetso kigaragaza ko ukwiriye gutangira urugendo rwa wenyine. Hari igihe uba uri kumwe n'abantu, wakoranye n'abantu imyaka irashira indi irataha, ariko wareba iterambere ryawe ukareba ntaryo. Icyo ni ikimenyetso kigaragaza ko ukwiye noneho gutangira urugendo rwa wenyine. Ni ryari ugomba gutangira urugendo rwa wenyine? Ni uko hari igihe umara igihe wisunga abantu, buri gihe ukumva wuzuye ari uko uri kumwe n'abantu, ariko wareba intambwe utera ugasanga ntayo. Wareba iterambere ugera ugasanga ntaryo. Abo bantu muhorana aho kukubaka ugasanga buri gihe baragusenya. Uretse no kugusenya hari igihe batanatuma utera agatambwe. Icyo gihe rero uba ukwiye kwitekerezaho, ufata igihe ugakora meditation kubera ko uba ukeneye gutangira urugendo rwa wenyine. Iyo utangira urugendo rwa wenyine ugeza ku rwego ugaragaza icyo ushoboye, kandi iyo werekanye icyo ushoboye abantu beza kandi b'ingirakamaro batangira kuza mu buzima bwawe. Impamvu ujyana n'abandi ariko ntugire ikintu ugeraho, akenshi ni uko uri kujyana n'abantu batari abanyabo. Byaba byiza rero gutangira urugendo rwa wenyine ukavuga uti no, uyu mwaka 2024 ibintu bigomba guhinduka. Ngiye noneho kwihugiraho mpugire mu mishinga yanjye ndebe. Byaba byiza rero kugenda wenyine kuruta kugendana n'abantu batari abanyabo. Mbere y'uko ubona abantu banyabo mujyana mu rugendo rw'iterambere, bisaba kubanza kurutangira wenyine ukagaragaza icyo ushoboye. Iyo werekanye icyo ushoboye rero ni ibintu bita byikora ko abantu beza kandi b'umumaro batangira kuza mu buzima bwawe.